Rwanda SDA UNIC. Babaho bariyakiriye kandi nibo bishaka mw'ibyishimo ubwabo. Ntibagira ubitaho, ntibagira ubabaririza, ntibagira ubasura ngo amenye amakuru yabo n'ubuzima bugoye babamo. Bemeye kubaho uko bisanze ku isi. Benshi bamaze imyaka myinshi kwa muganga batagira ubagemurira. Abandi bafashe muri gereza nk'iwabo. Bumva ubuzima bwiza bubaho ari ubwo bwo kutagira ubageraho kuko ari bwo bazi. Mbese kuri bo inshuti ni urundi rurimi batigeze biga. Umwanditsi umwe witwaga Johnson Oatman niwe wahimbye indirimbo ivuga ngo nta nshuti nziza ihwanye na Yesu, nta n'imwe. Ni iy'ijana cumi n'imwe mu Mubadiventiste kandi mu Baprotestanti itangizwa n'interuro ivuga ngo hari umukunzi nka Yesu wacu? Oya ye, nta n'umwe. Maze twese tugahurira ku magambo avuga ngo Yesu azi ibiturushya byose. Iyi ndirimbo yahimbwe na Johnson Oatman. Yahimbwe ngo izahumurize umuntu wese utagira inshuti, umuntu utagira umukunzi, umuntu abantu bose banga banena, ngo mu gihe azaba aririmba iyi ndirimbo azamenye ko inshuti ya mbere kuri we ari Yesu. Se yitwaga Johnson Oatman, akitiranwa neza n'umuhungu we, kandi mama we yitwaga Rachel Ann Oatman. Yavukiye hafi y'agace ka Medford muri New Jersey, ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Se yari azi kuririmba birenze, yari umuririmbyi ukomeye kandi ubizi cyane. Ibyo byatumaga umuhungu we wari ukiri muto akunda kumwicara iruhande ngo yumve uko se aririmba neza indirimbo zo ku rusengero rw'iwabo. Uyu mwana yaje gukura ajya kwiga mu mashuri atandukanye kugira ngo impano ze zizarusheho gukomera. Yize muri Harvard Academy, yiga kandi muri Vincent Town ho muri New Jersey n'ahandi hatandukanye by'umwihariko ho muri New Jersey. Ubwo Oatman yari agize imyaka 19 y'ubukuru, yabaye umwizera w'itoro ry'abametodiste kandi nyuma gato imyaka mike yemerewe gutangira kujya abwiriza inkuru nziza. Yakomeje kuzamurwa mu ntera kubw'imirimo y'itorero yakoraga neza, maze aza kuba n'umwanditsi ukomeye w'indirimbo zo guhimbaza Imana no gushimisha Imana. Iwabo w'uyu muhimbyi bari abakungu kandi se yari umucuruzi. Yari umuririmbyi ukomeye kandi akaba n'umucuruzi ukomeye, byose yarabivangaga. Yari umuririmbyi kandi ari n'umucuruzi. Hari mu mwaka w'1892 ubwo Oatman yandikaga bwa mbere indirimbo ye. Bitewe n'umunyamuzika witwaga Swini, Oatman yatinyutse kuzana indirimbo ye imbere y'abantu benshi. Yari ifite umutwe uvuga ngo ndi kugendana n'umukiza wanjye. Iyo ndirimbo yakunzwe n'abantu benshi, maze kuva ubwo Oatman yatangiye kwandika indirimbo nyinshi kandi akajya zoherereza abantu benshi mu bice by'isi ngo bazagirire umugisha muri ibyo bihangano bye. Bimwe muri ibyo bihangano bye ni indirimbo ivuga ngo wibuke imigisha wahawe, niko mu Badivantiste yitwa, kandi mu Baprotestanti bayita ngo bari iyo migisha. Iyo ndirimbo nziza yakunzwe yahimbwe n'uyu mugabo witwaga Johnson Oatman twavuzeho uyu munsi. Nk'uko twabivuze, indirimbo hari umukunzi nka Yesu wacu cyangwa nta nshuti nziza ihwanye na Yesu yahimbwe n'uyu mugabo.
twavuga ko mu gitabo cyo guhimbaza Imana indirimbo y'ijana cumi n'imwe n'iya 230 zose zahimbwe n'uyu munyamerika kandi mu ndirimbo zo gushimisha Imana indirimbo y'ijana na 178 n'iy'ijana na 152 zose nazo zahimbwe n'uyu muhimbyi witwaga Johnson Oatman. Iyi ndirimbo twavuzeho uyu munsi yasohotse mu mwaka w'1895. Ni indirimbo yerekanaga uburyo umuntu ari ikinyabuzima kandi mu by'ukuri gikenera impuhwe n'ubushuti ku bindi biremwa. Abantu batagira inshuti birangira bishwe n'imibabaro ndetse n'agahinda gakabije. Abantu ba mbere ku isi babaho bihebye ni abatagira inshuti. Amateka y'iyi ndirimbo natubwira ko muri Yesu dufite inshuti, inshuti iz'ibiturushya byose, kandi si ukubimenya gusa kwayo, ahubwo ni nayo gusa ibasha kugira icyo ibikoraho. Johnson Oatman yahimbye iyi ndirimbo akubwira ko nubwo waba ufite inshuti nyinshi cyane zitaruta inshuti Yobu yari afite, ariko muri izo zose ubwo Yobu yahuraga n'ibigeragezo inshuti ze zose zaragiye, maze Yobu asigarana inshuti imwe, nta nshuti nziza ihwanye na Yesu kandi nta mukunzi mwiza uhwanye na Yesu. Abakunzi bacu bashobora kutureka kuko ari abantu bahinduka nk'igicu, kandi inshuti zacu zisanzwe nazo zibasha kutuvaho, ariko Yesu ntashobora gukora ibyo bintu ngo atuveho. Yesu azi byose biturushya kandi nta n'umwe uhwanye nawe. Nshuti muvandimwe, ahari uri kumva aya mateka utakigira inshuti kubw'ubuzima ubayemo, rimwe na rimwe kubw'ubuzima bugoye uhora ubayemo, zarananiwe zirakureka. Uri kwa muganga udafite uwo kugemurira, uri muri gereza udafite uwo kubaririza, ubana n'ubumuga bukomeye ku buryo witabwaho n'inshuti ariko nazo zimaze kunanirwa kumva amaganya yawe. Nshuti muvandimwe, iyi ndirimbo ni iyawe. Jya wishingikiriza ku magambo ari muri iyi ndirimbo avuga ngo Yesu azi ibiturushya byose. Niko umuhimbyi wayo yavuze. Mu gihe uririmba iyi ndirimbo yahimbwe n'uyu munyamerika, jya wishingikiriza kuri Yesu, inshuti nyanshuti, umukunzi wacu uzi byose biturushya. Uyu muhimbyi yahimbye indirimbo zikabakaba 200 kandi yavuye mu mubiri mu mwaka w'1922 ubwo yari afite imyaka 66, uhereye mu 1856 ubwo yavukaga. Yitwaga Johnson Oatman, niwe wahimbye iyi ndirimbo nziza nk'uko twabivuze. Dusoreje aha amateka y'iyi ndirimbo. Wakoze kubana natwe mu mateka y'iyi ndirimbo yo mu gitabo. Indirimbo y'ijana na cumi n'imwe mu Mubadiventiste, kandi ikaba ari n'indirimbo y'ijana na 152 mu Baprotestanti mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Nkwifurije ibihe byiza. Nitwa Jacques Lameck. Imana iguhe umugisha. Rwanda SDA imnizi.